Rwema reka nongere mbasuhuze mbifurize ibyiza byinshi n'amahirwe mu byo murimo mukora aho muherereye hose hirya no hino mu Rwanda mu mbibi zarwo nk'i Burundi, Burasirazuba bwa Congo, Tanzania, Uganda. Muri kumwe nanjye Rwema Solutions ubagezaho iki kiganiro ku munsi w'uyu munsi nkaba mbafitiye amakuru meza n'amakuru mabi. Reka duhere ku makuru mabi ajyanye n'ikomeza kuzamuka ry'ibiciro ku masoko nk'uko nabibatangarije na mbere y'uko biba. Ubu ku isoko ibintu byadogereye, ikiro cya gazi kiyongereyeho nk'amafaranga 300, ikiro cya esanse no litiro ya esanse yavuye ku mafaranga 1,200, ubu ni 1,256, iya mazutu ni 201, ibiribwa cyane cyane amavuta yo guteka abantu bamwe bayaretse rwose, benshi cyane bayaretse kubera yuko litiro eshanu zizageze ku 17,718, kandi umwaka ushize mu ntangiriro zawo byari nk'9,000 gutyo, ntabwo byari bitaragera ku 10,000. Hanyuma ikindi ni isukari yavuye ku 1,000 ikagera ahenshi 1,600, 1,700, hari n'abatari gutinya kuyigurisha 1,800. Umugati waguraga 1,200 ubu nawo uri ku 1,800. Ikiro cy'ibitoki cyageze muri 350 kivuye kuri nko kuri 200 gutyo 150. Ibirayi nabyo nuko, umuceri uriye imbuto ntawe uzongera noneho kuzigura byakomeye. Ibi byose biraterwa n'ingaruka z'igwa ry'ubukungu nk'uko nabibabwiye mu ntangiriro z'ukwezi hagati mu ntangiriro mu kwezi gushize no muri uku kwezi, ngira ngo ukwezi ko ubanza nta kiganiro twakoze, ariko mu biganiro bibanziriza bibiri biheruka narabibabwiye. Hanyuma nyuma y'icyumweru mbitangaje, nyuma y'icyumweru kimwe mbitangaje, ngira ngo umuvugizi wa guverinoma wungirije yatangarije Abanyarwanda n'abarutuye ko badakwiriye gutungurwa n'izamuka ry'ibiciro rigiye kubaho. Hanyuma RURA, ikigo ngenzuramikorere cy'ibigo bitanga serivisi mu Rwanda, ntabwo kiragira icyo gitangaza kuri ibyo biciro, kandi nyamara nko kuri esanse, gaze na mazutu na transporo babaga bagize gute, babanzaga gusohora itangazo bagashyiraho n'ibiciro ntarengwa, ariko nta kintu batangaje. Nyamara abacuruzi bo bazamuye ibiciro kandi nta kiri bubihagarike, kereka gusa icyatuma bihagarara bikagumaho biri ntibisubire hasi, gusubira hasi byo nta birimo, bikagumaho biri ntibikomeze kuzamuka, keretse intambara y'Uburusiya na Ukraine ihagaze igatanga gahenge. Iyo opsiyo ntayihari, nababwiye ko biriya bihugu iyo byakwishyizemo biba byakwanze, kereka bigukuyemo. Amakosa menshi arashyirwa kuri leta y'Uburusiya. Ibihugu byinshi bya Afurika byashyigikiye intambara Uburusiya byashyigikiye ko Uburusiya butakwiriye kuba bwarateye Ukraine, bityo bishyigikira ibihano. Ibihano Uburusiya bwafatiwe mu gihe Rwema Solutions ari ku ruhande rw'Uburusiya, kuko Uburusiya buri kwitabara, ntabwo buriya bwateye Ukraine bwaritabaye, nibwo busumbirijwe cyane. Hanyuma mu nyungu z'ibihugu u Rwanda ntabwo rushyigikiye
Uburusiya mu nyungu za diplomasi cyangwa se n'ububanyi n'amahanga ntabwo Rwanda rushyigikiye Uburusiya. Umuhungu wa Museveni Kaine Rukaba Mozi we ari kumwe na Rwema Solutions, twe turi kumwe dushyigikiye Putin. Kubera yuko Putin namara gushyiraho iherezo nibimukundira naba yabishoboye agashobora kwigarurira Ukraine agashyiraho abayobozi babyumva kimwe at least ntabwo ikibazo dufite kizahagarara ariko byibuze abantu bari mu bihugu by'uburengerazuba na Amerika n'Uburayi bw'uburengerazuba barazaba babonye yuko nta gupfa gukinisha no gusuzugura igihugu ngo nuko ari gitoya bo ngo bishyize hamwe kusuzugura hariya ni ukuvuga ngo bashobora gutera igihe bishakiye bashyize ibitwaro byabo hariya muri Ukraine igihe Ukraine yaba iri ku ruhande rwabo bakaba bakorera Uburusiya icyo bashatse. Ibyo bintu rero byo kogera uburimiro ku muntu cyangwa ku gihugu ntabwo bikwiriye muri iyi si turimo. Abantu bakwiriye kubana cyane cyane ko hariho ibitwaro bya kirimbuzi muri biriya bihugu. Umwe ashobora gufunguka utuburo mu mutwe agakanda buto, ibi ingaruka zikaba nyinshi cyane ariko ntaho twenda kuzihungira n'ubundi. Rwema Socialist nkora mbabwira nkababwira guhora mwiteguye guhangana n'ibihe ko birushaho kuba bibi cyane cyane ku bigendanye n'ubutunzi. Nkakunda kuvuga ku ifaranga cyane, nkakunda kubasaba kuriha agaciro. Hari akantu k'amasegonda 30 na postinze uyu munsi televiziyo mpuzamahanga y'Ubushinwa irimo ivuga ku Rwanda, kuri Banki Nkuru y'u Rwanda n'imikoreshereze ya cryptocurrency, uburyo bari kubyigaho cyane vuba cyane. Cryptocurrency niyo nzira yo kujyamo, murabizi abari mu Rwanda abakurikirana Rwema Socialist abashoboye gufungura yellow card. Mwihutire ku gihe igihe.com mwandikemo yellow card, murasanga igihe cyaravuze kuri yellow card, banditseho inkuru ikoreshwa rya cryptocurrency muri Afrika hakoreshejwe yellow card. Hanyuma muraza kubona byinshi cyane. Noneho abantu muri gukorana na Rwema Solutions mukoresheje yellow card murazi neza yuko turi kubafasha dukoresheje none Spain, kugira ngo ababikuza bahite bafata amafaranga yabo mu ntoki bajye guhaha, bajye guhangana n'ibiciro biri ku isoko. Abakorera umushahara mwebwe rwose ni ikibazo gikomeye, kuko niba litiro y'amavuta yavuye ku 14,000 aho yageze ivuye kuri 8,500, ubu ikaba yabaye litiro 15 z'amavuta zikaba zagiye ku 18,000. Umushahara wo ntabwo uri bwiyongere. Ku musozo w'iki kiganiro ndatanga inama, wenda hari wazikurikiza ugashobora kugira kwishyiriramo imiyaga, kuko nta wundi uri bugushyiriremo, nta wundi uri bugushyiriremo imiyaga. Ibiciro bikomeje kuzamuka biragendana n'uko hasigaye gato cyane na taxi, ibiciro bya taxi, ibiciro bya transport bikazamuka. Kwa kundi muri gukozaho muri bisi hano mu mujyi wa Kigali mutembera no mu ntara hirya no hino, sinzi uko bishyura, ariko mwitege vuba cyane. Iki cyumweru gitaha murahabwa ibiciro bishya by'urugendo, barabyongera nabyo. Ntabwo rwererwe ama socialize, ntabwo nkora muri leta, ntabwo ari ngiye ubyongera, mbibabwira mbere nkurikije ubumenyi n'ubwenge kwanaliza situation ziriho ndi kureba, hanyuma nkababwira ibigiye kubaho mukitegura. Mwamara kwitegura mugasanga ibintu birabaye,
umucyumweru gishize ngira ngo ni kuwa mbere w'icyumweru gishize nagiriye ikiganiro kuri Max TV, TV kwa Max TV, mbabwira ko essence giye kwiyongera ko njyewe mvuye kunywesha Fulltank. Icyumweru rero ntabwo cyashize, mugende murebe kuri station za essence aho cyageze. Igihumbi litiro ya ugeze ku 2256. Igihumbi na 2256. Kandi bya bindi mwari mumenyereye ngo ni rura ngo ishyiraho ibiciro, hari itangazo rya rura mwabonye ntaryo. Ariko igiciro cyatumbagiye cy'amazutu cyageze ku 2201. Kandi birometero byo ntabwo byagabanutse, ahubwo biriyongera. Kubera iki? Imipaka yafunguwe. Iryo ni irindi tangazo. Imipaka yose yafunguwe usibye Uburundi. Uburundi nabwo biravugwa, ntabwo nzi neza ukuri kwabyo, biravugwa ko leta y'u Burundi ariyo yanze gufungura ku ruhande rwayo. Noneho ku ruhande rw'u Rwanda ho hakaba hafunguwe. Dore rero munyarwanda, nawe mutura Rwanda ushaka kuva cyangwa kwinjira mu gihugu unyuze ku butaka, ku mipaka y'ubutaka, ngiye kuguha ibisabwa. Ibyo twabonye gatuna nibyo turi bubabwire, ibindi biri ya data gatuna. Kugira ngo usohoke ugomba kuba ufite irangamuntu y'u Rwanda cyangwa se iy'Ubuganda, cyangwa se niba uri uwo muri East Africa, irangamuntu y'u Rwanda, iy'Ubuganda, iya Kenya cyangwa iya Tanzania, aho urahambuka, cyangwa se ukaba ufite passport. Icyo ni icya mbere, ni ibisanzwe, byari bisanzwe bizi. Hakiyongeraho ko ugomba kwipimisha COVID, ariko PCR test yishyurwa 30,000 ku Banyarwanda na hafi 45,000 ku banyamahanga. Icyo ni gishya, abantu bose bazindutse bazi ngo barambuka, byabashobeye. Nare Rwema Solutions ntabwo yambutse, ibyo ntabwo twari tubizi. Twari twiteguye ko dushobora gusabwa COVID test, ariko ari rapid test. Ibyo ngibyo u Rwanda rukavuga ko ari Uganda yabyegzije, kandi abagande bo bakaza ntacyo babajijwe, keretse gusa gupimwa rapid test kuri bake, nabwo ntabwo ubanza atari bose. Barayirando muri barafata abantu bakeya bakabapima, ni nako bizakomeza. Ariko tubonereho dusabe rwose badohore iriya PCR test bayikureho. Turimo turavuga ibiciro bihanitse kuri buri kibazo, kuri buri kintu gikenewe hano mu Rwanda. Hanyuma kandi abanyarwanda batangiye kwambuka bajya guhaha, niba bagiye guhaha bagashyirwaho igiciro cya COVID cy'2030. Ni ukuvuga ibyo bizagira impact nini cyane ku nanone ku bicuruzwa bazazana, niba bazabivana Uganda. Gusa icyo nsanzwe nzi neza ni uko abagenda Uganda bose, hafi ya bose 80% baba bagiye guhaha, abandi basigaye ni abajya gusura no kwitemberera bisanzwe. So mudohore, n'ubundi mipaka mwayifunguye. Nabonye mu gitondo na konejo General Muhozi Kainerugaba yawe ya postinze akantu kuri Twitter avuga ati njyewe na Tonto Paul Kagame twashoboye gushyira mu bikorwa ibintu byananiye diplomasi z'ibihugu byinshi. Mu gihe gito twashoboye gushyira mu bikorwa ibyananiye diplomasi z'ibihugu byinshi. Yishimira nawe ko imipaka hagati y'u Buganda n'u Rwanda byafunguwe. Ubwo rero n'ubundi mwafunguye, abanyarwanda bajya bavuga ngo usuze agirwa no kunutsa, nimuvaneho imbogamizi zose zishobora kuremerera abaturage, harimo n'iyo PCR test. Kose nimukoreshe rapid test, dore COVID yagenje amaguru make. Ikindi muri uku kwezi mwatanze
bwo kwevaluwa inzego z'ubuzima zigenda zevaluwa zareba niba koko ari ngombwa ko n'ibipimo byose bitavanwaho ariko byibura ubuzima bukemera bugasubira uko bwahoze abaturage ntibagire ikibaremerera amafaranga kuyabona ubu ngubu biragoye biragoye rwose niba bigoye ubuzima bukarushaho kugora bikwiriye birakwiye ko abaturage bakoroherezwa aho bishoboka hose kugira ngo babashe byibura no gucunga neza amake y'ababa bashoboye kubona biyishya kuye yari comment ntoya natangaga ku bijyanye n'ifunguro ry'imipaka n'ibikenewe kugira ngo umunyarwanda asohoke cyangwa yinjire mu gihugu hari sigaye rero hejuru ya y'ibyangombwa bisanzwe perimeter kwambuka umupaka no kwinjira no gusohoka kwiyongeraho PCR test na rapid test kubinjira urongeraho ko niba usohoka ugomba kuba ufite impamvu ifatika ntabwo ari upfa kuvuga ngo ngiye he ugomba gusobanurira ibiro by'abinjira n'abasohoka ikikugenza ugiye he ugomba kuba ufite impamvu ifatika ibitari ibyo barakugarura hanyuma ntabwo abantu rero bari kusohoka ari benshi nk'uko byari byitezwe ariko inzitizi ya mbere nyine ni iyo PCR test urafata tike ikujyana amafaranga azagutunga aho uzarara kongeraho ayo ngayo kumva bibaye byinshi so benshi bifashe rero bisi zagiye ni nkeya izari zisanzwe zigenda mbere y'uko bafunga imipaka usibye bisi zitari inyarwanda mu nyarwanda hari harimo Trinity buses ntayo nabonye mu ikubitiro ariko Volcano yatambutse hari na bisi za Jaguar ntazo nabonye hari bisi za ni nyinshi abari Nyabugogo batubwire uko bimeze nyuma y'amasaha 24 ari hafi kuzura imipaka yatangiye kugendwa ubu ngubu batubwire ko byifashe ese itike mwebwe muri kuyigura gute ikijya Uganda bari kubakatishiriza kurangahe mutubwire muri comment kugira ngo abandi bose bashaka kugenda bamenye amakuru hakiri kare ariko ku rugendo ujye wongeraho rero ibyo 30,000 byo kwipimisha PCR test ikizamini ibisubizo biri kuboneka hagati y'isaha imwe n'igice n'amasaha abiri ubwo bisi ni ukwihanganira mwoka byara mwihanganira abagenzi mubategereze kugira ngo mutabasiga abagenzi ndavuga babonye nyine ibyo 30 bakabasha kwipimisha kuko ntimugire impungenge minisante cyangwa se RBC bashyizeho ahantu ho gupimira ku mupaka ikatuna bashyizeho ihema aho bazajya babapimira mugende muhahe rwose muronke mugende musura abavandimwe n'inshuti ibugande mwari mufiteyo mubasuhuze mu rukumbuzi mushirane urukumbuzi mugaruke muhahe mucuruze ibintu byongere bigenda uko byakagenze wenda hari nimutangira kuzana ibicuruzwa from Uganda wenda ibiciro birasa nkaho bibaye stable bitakomeza gutumbagira kuko ni ugutumbagira hanyuma tugiye kujya ku nama rero inama zibanze twagira abantu hari Rwema Solutions ntabwo tubona ibibazo gusa ngo tutababwira umuti nuko amafaranga yose muri kwinjiza nayo mwabashije kuzigama ku bw'inama Rwema Solutions zimaze imyaka 3 tubagira mwitonde uko muyakoresha kuko nkuko ibintu byuriye banyiramazu nabo kubaba mu bukode banyiramazu nabo bagiye kuzamura ibiciro kugira ngo nyine ayo mubishyura abashe kureba ko yagura nayo ya satisfying bezwe zabo mwibande ku byo twita
besoin primaire ibyangombwa by'ibanze mu byo mugura kandi nabwo mugabanye quantité mwari musanzwe mukoresha icya kabiri ibiryo babandi barya ibyo kurya bagapanga ibisahane bikagera hanga rwose n'ukuri mugabanye mo kabiri ntabwo mupfa mujya murya amagarama make ibiryo mubigabanye kandi mwite kuri karite cyane kurusha quantité ubukume n'ibyo kurya ntabwo byemewe na kakana gato kakandi mugaburira kamara guhaga gatangira mukabwire ngo ntibyemewe mutegure ibyo kurya bishobora kuribwa bigashira kandi mutujuje inda ntabwo mubereyeho kurya murya kugira ngo mubeho mwitondere amasahane n'amasafuriya mutekamo nibishoboka ahubwo muteke mu masafuriya matoya mwongere guteka ibyuzuye byo kumena byo gusagura oya iyo ni inama ya mbere mu kujyana amafaranga yanyu ku isoko mwite ku by'ibanze cyane hanyuma ibidakenewe na bya bindi mu mwifuza byose stop kuko tugiye kwinjira mu gihe cy'inzara ikomeye ntabwo ari aha mu Rwanda gusa ntabwo ari mu Burundi ntabwo ari muri Congo ni ku isi yose inzara igiye gutera biriya bihugu uko ari bibiri Uburusiya na Ukraine byonyine ubiteranyije totali y'ibintu byakenerwaga ku isi byaturukayo ntibyabura kujya kukabakaba hafi 20%. So 20% rero ni ikintu kinini cyane kivuye muri circulation kikaguma iri iwabo muri biriya bihugu. Kandi ndakwanze y'umunyamerika cyangwa ndakwanze y'umunyaburayi bw'iburengerazuba biragoranye ko yavamo ndagukunze biragoranye ko ndakwanze yabari abagabo n'abagore yavamo ndagukunze mwitonde bo barahunitse byinshi barahunitse barongera barahunika ntanzara yenda kubica mwebwe abanyafrika nimwe bigiye kugeraho ingaruka mwebwe zirabageraho zitanzitse so munama rero ibyo kurya murobanure iby'ingenzi karite kurusha quantité noneho isahane yanyu muyicemo kabiri kugira ngo byibura iminsi irusheho kwicuma uburibwe burusheho kuba bukeye abataratangira kumva inzara biraje ntabwo birenza mu cyumweru gitaha bitarabageraho iyo ni inama ya mbere inama ya kabiri ingendo zitari ngomba ngo bya bindi bajyaga bandika ku bipapuro by'umuhondo bya covid ngo ingendo zitari ngombwa muzihagare ugume mu rugo kereka bava mu rugo ari ngombwa bagiye gukora akazi abashobora gukora bakoreye mu rugo ni byiza cyane kurusha kugenda kuko amafaranga agenda ku rugendo nayo hari ikindi yakora ntabwo aragenda ku rugendo gusa hari nayo udepansa kuko wakoze rwa rugendo hanze y'urugendo hariyo depanse naho ubwaho icya gatatu saving irongera igaruke saving komeza saving ukugize amahirwe yose ukugize opportunity ugakora ku ifaranga komeza ukore saving cyakane saving ya nyayo yikore muri cryptocurrency ubu abarusiya nabo muri Ukraine bo bari kubyumva neza cyane bo bamaze kugura bitcoin zihagije cash ifatika bayimaze iki kuri banke bajyayo ryari ko zimwe zanashenywe izashenywa amafaranga ariyo hariya byamaze iki
ariko wifitiye cryptocurrency niyo bakwiba telefone niyo bakwiba computer utira mugenzi wawe icyangombwa ni username na password gusa cyawe niba ubifite rero ubyibitseho kwa accessing amafaranga yawe kuyavunjamo ama fiat cyangwa paper money cyangwa se currency local currency biroroshye cyakabiri nti ntatinye umupaka uwo ari wo wose nta n'ukubaza ngo aya mafaranga urayajyana he byose biroroshye muri cryptocurrency dore ko n'ibihugu byose byabihagurukiye byahagurutse kugira ngo nabyo ubwabyo bitunge cryptocurrency wowe susigaye urinde ko nta giciro kindi bigusaba usibye gufungura account yawe ukatangira ugakora deposit na withdraw igihe cyose ushakiye cryptocurrency mwibuke ntabwo ari amafaranga gusa y'ikoranabuhanga ni n'umutungo wimukanwa mu buryo bw'ikoranabuhanga ushobora kugurisha ku giciro cyo hejuru cyangwa cyo hasi bitewe n'uko isoko ryaramutse kandi binatewe n'uko izina ubwaryo ryabe nayo mafaranga ari volatile money volatile currency. Uko byamera kose imenyereze gutunga amafaranga y'ikoranabuhanga kuko paper money fiat money ntabwo iri bumare kabiri ntabwo iri bumare kabiri kandi kuza mu ruhando rw'abandi abandi baratangiye mbere ukaza uri wa nyuma ntabwo bigufasha cyane ntabwo biri bibogamira ku ruhande rwawe cyane usanga waratakaye warataye byinshi kandi none ukishyura ikiguzi kinini cyane kurusha ababanje. Ikindi mbabwira cyane cyane abari mu bihugu nk'u Rwanda, Tanzania, Zambia, ngira ngo na Mozambique n'Ubugande, ngira ngo Uganda ariko ntibiratangira neza, reka ndebe Spain. Spain iri gukwira cyane kugira ngo ifashe abantu gukora ku mafaranga yabo bakore iyikoranabuhanga ubwayo ikabafasha igafasha yoroshya ibikorwa byo kwishyurana no gukora saving abari mu Rwanda rwose mukaba mutarafungura ukaba utafite account yawe ya Spain kandi ari ubuntu ndetse baguha n'amafaranga 500 y'ubuntu urimo urakora amakosa akomeye cyane. So hamwe na Spain murashobora kugira ibintu by'ibikorwa byinshi bitandukanye mu Rwanda no muri Uganda very soon Tanzania n'ukubera abari mu mishyikirano na Bank Central ya Uganda Tanzania birakora neza Zambia birakora neza abari no muri Norvege ngambera abagabo kuko aho niho icyicaro gikuru cya Spain ku rwego rw'isi kiba Philippines no muri UK United Kingdom na Denmark murashobora gukoresha Spain neza n'ibindi bihugu biraje buhoro buhoro ariko anatanda Tanzania, Rwanda na Zambia hano muri Afrika niba muri muri ibyo bihugu kwari bitatu na Uganda very soon mwitegure muve mu nzira twahageze kuko mu minsi iri imbere turashyiramo na cryptocurrency muri Spain iraza kujyamo hanyuma mu minsi iri imbere nanone turaza gutanga inguzanyo ku bantu bose bakoresha Spain amafaranga yo wagiye uzigamaho kugira ngo borohereze abantu bazajya bayagukubira kabiri baguhemo inguzanyo ikubye inshuro ebyiri nushobora kuyigarura mu minsi 14 utayirengeje nta nyungu bazakwaka hanyuma nurenzaho hari pourcentage bazongeraho ikiza ntabwo uzagikora ujya gusaba inguzanyo ngo tanga ingwate ngo ibiki ngo amazina ngo ndi kubisaba oya hari buto uzajya ukirikaho muri telefone yawe
barebe ko wujuje bisabwa baguhe amafaranga inshuro ebyiri zayo usanzwe ufitemo hanyuma uzayagarure muri kondisiyo mwabivuganye igihe zitarenze ibyumweru bibiri iminsi 14 uyagarure uko wakayajyanye nta nyungu uciwe. Spain rero aho uri hose mu Rwanda Rerwema Solutions nk'umu agent wabo recognized agent cyangwa se approved agent tuzajya tugufasha dukoresheje mobile money. Niba ubikuza uzajya ubikuza kuri Spain yawe amafaranga wabikuje utubwire tuyagushyirire kuri mobile money aho waba uri hose mu Rwanda bitagusabye kwirwa uzunguru kujya gushaka ngo aho Spain ikorera. Hanyuma igihe cyose ushaka kubitsa nabwo kubitsa amafaranga kuri Spain yawe nanone duhamagare wishyure kuri mobile money nabwo tuyashyire kuri Spain account yawe ako kanya. Ikindi urashobora no kujya ku ishami rya I&M Bank rikwegereye niyo nta konti waba ufite muri iyo bank urajyayo ukababwira igikorwa ushaka gukoresha kuri Spain niba ari ukubitsa niba ari ukubikuza nabwo baragufasha bakabigukorera kandi ku buntu nta giciro nta amafaranga yo kukata oya ntayo n'ubuntu Spain n'ubuntu Spain ibintu byose n'ubuntu keretse kubikuza ubikurije ku mu agent kubikuza ubikurije ku mu agent nibyo bisaba amafaranga make cyane nayo deka turebe niba nayabona online katurebe ntabwo biriho ariko mbifite muri telefone reka mbabwire ibiciro byo kubikuza mube mubizi nabyo igihe nabwo ubikurije ku mu agent tutagiye kuri banki wagiye kuri banki ni ubuntu I&M Bank hari umuntu rero utinya umurongo wo kuri banki arashobora gusupportinga gusa ayo mafaranga ntabwo ari menshi ngiye kubaha range nabibonye muri app fees cash out igihe ubikuje amafaranga ari munsi ya 300 amafaranga 300 yabikuje bagukata amafaranga 40 niyo bagukata igihe ubikuje amafaranga ari munsi ya 300 bagukata amafaranga 40 igihe ubikuje hagati ya 300 n'igihumbi bagukata amafaranga 75 igihe ubikuje hagati y'igihumbi n'ibihumbi bitatu bagukata amafaranga 150 hanyuma wabikuza hagati y'ibihumbi bitatu na bitanu baguca amafaranga 180 hagati ya bitanu n'ibihumbi icumi baguca amafaranga 200 hagati y'ibihumbi icumi n'ibihumbi 20 baguca amafaranga 260 noneho hagati y'ibihumbi 20 na 40 bagukata 450 hagati y'ibihumbi 40 na 75 baguca amafaranga 825 hagati y'ibihumbi 75 n'ibihumbi 150 bagukata icyatanu kubikuza ibihumbi 150 kugeza kuri 300 bagukata ibihumbi 2,250 wabikuza ibihumbi 300 kugera kuri 500 bagukata ibihumbi 2,500 wabikuza ibihumbi 500 kugera kuri miliyoni bagukata ibihumbi 675 wabikuza hejuru ya miliyoni niyo hejuru ya miliyoni no kurengaho ukatwa ibihumbi 12,750 muhite mugereranya n'izindi kampani rero za mobile money uko zibakata hanyuma muramenya neza uburyo Spain ibiciriritse kindi wifuta ashaka ko bagukata ari amafaranga nababwiye kugenda ku ishami rikwegereye rya banki yitwa I&M Bank n'ubuntu hanyuma ibyo kubitsa kohererezanya amafaranga hagati yanyu mwebwe bafite Spain nabyo n'ubuntu hanyuma Spain niyo business yonyine ibaho
mu Rwanda ushobora gukora ukinjiza amafaranga menshi kandi nta kintu na kimwe washoye. Tibikorwa gute? Muri Spain harimo icyo bita referral program. Harimo icyo bita referral program aho utanga link yawe noneho ugafasha undi mugenzi wawe kuyishyira muri telefone ye kuri star application ya Spain muri telefone ye yabirangiza mwembi ari uwayishyizemo n'uwigishije undi buri wese bakamuha amafaranga 500 n'undi 500 mu kuvuga mugabana amafaranga 1000. Tekereza rero ku munsi ugiye ufasha abantu 10 n'ibihumbi 5 ufasha abantu 20 n'ibihumbi 10 buri munsi ntabwo byenda guhagarara uko uzashobora kubikora kose aba mubare w'abantu uzashyiramo buri wese ni 500 nta gishoro na kimwe ni zero abantu rero bakicara hariya ngo akazi karabuze abantu bakicara hariya ngo ibiciro byuri ibiciro byuri ariko ntabwo washyizeho ingamba zo kongera umubare w'amafaranga winjiza ikindi uravuga ngo nta hantu ho kuyakura kandi Rwema Solutions ahora kubwira ngo hariho yellow card hariho Spain hariho ABCD hariho ibinini twe turaho kubona ibibazo tukaguha ibisubizo decision ni wowe ifata ntabwo tuyigufatira so reka tubifurize kudigera inborn digestion y'ibiganiro Rwema Solutions abaha buri munsi abagira inama muzishyire mu bikorwa ubundi buzima burahinduka I promise you reka mbifurize umugoroba mwiza aho muherereye hose abari ku mugoroba hanyuma bo bwakeye namwe mwirirwe neza kandi muhige amafaranga niyo yonyine muri ibi bihe ashobora kubafasha kwihanganira uburibwe bw'ibihe tugiye kunyuramo mbibabwira mbere bitaraba kugira ngo bibe mwabimenye neza kandi nibiba mwarabyirengagije mwibuke ukorerwe Rwema Solutions yababwiye presentation y'ikibazo na solution yacyo byose mbibahera ubuntu. Ciao ciao.